Ah, musaza. Muzeti musaza. Ati mwana. Ni neza. Eh. Ariko nkubaza akantu. Eh. Ba bantu bita ngo bansabi na ba na Mitsutsu urabazi? Eh? Ndi bita bansabe na ba Mitsutsu. Eh. Ni ba bandi najyaga mbona bigira. Eh. Baby ni inkosha. Bebe ntukaje unyanga no musogo no mugoso Oh, azingewe. Agahita agira ngo ni ukujya namucegerezaga. Ngo bebe ntabwo nama gusa ngo njyewe nga nzi mu nsina nzi mu nsina funga amaso nkakubona. Ibi byana byanyicara. Bebi nazuguzuguzugu. Mwana, rekera, murekera. Genda ujye kureba bya bishyimbo n'ubu babishyiririye. Iru, ihute. Siko binanutse ra, siko binanutse. Umva, umva bana ba. Mukomeze, hajya. Yego mama nisira. Ye, Ngakubona. Yeah. Amayanisira mayanisira. Ye. Funga amaso, funga amaso nkabigira. Yabaye. Oya nisira, funga amaso nkabibona, oya nisira, funga amaso nkabibona, oya nisira. Ye. Kise oya misima, funga amaso. Sha siko ntabwo hari kandi ndabona abana ayisize. Ko mbona ntabwo hari cya gihe nka mbona bagisize ikiri ndakijana ndakijana iki ngiki cyo. Sha ni inguze original ubundi ndakijana ntabwo nagisiga, ntabwo nagisiga na gasa. Oya cyane mwana. Ihene twumvikane. Papa, buretse papa, reka nkwereke, reka nze mpamagare wa muturanyi. Eh. Allo, oui, umva ko twari duhuye n'igisambo kitwibiye ya hene, nta kuntu waza udufashe? Banguka, banguka, banguka. Sawa, buretse, buretse. Ndamwica ikijura sha. Dore rero, umva, buretse, Muyobo. dore ikibazo cyabaye hano, Muyobo. muyobozi, sibyo? Dore Naje, sibyo? Noneho maze kugera hano. Iyo nuyijyanye. Eh. Banza wumve nge. Dore igisambo cyanyibye. Nge ihene twumvikanye. Igisambo cyanyibye. Ihene twumvikanye nge tubona ko Oya, ihene yanjye ntabwo muyijyana. Ariko hajya Ntabwo niba njyanira ihene. Dore ngo ihene nayo yibaze. Ye? Ihene nayo yibaze ngiyi. Ihene. Muyobozi, dore nawe uri hano. Urambeshyira wowe, twahuye. Ye? Ye! Kanze nkwereke sha, turabonana igihe wahereye umbeshyira.